nta munebwe uba ku isi ahubwo habaho gukurikira inyenyeri itari yawe nta mu nta muskuba ku isi ahubwo habaho gushaka kurira ibiti kandi uri ifi ubu dutunza amafi kigali ashaka kurira ibiti yirwa sengera amavuta yo kurira ibiti akirwa yiga technique zo kurira ibiti kandi ari amafi kandi agomba kujya mu mazi ndagomba kujya mu mazi imana y'ubuhanuzi yusomye bibiliya ivuga ngo iki ngo yungura itorero ufite kungura itorero nicyo cyacyapa kikubwira ngo Jackie wowe wijya muri football jya muri volleyball wowe wigenda gucuruza muri Mateus ahubwo wowe akanwa kawe kazakugaburira noneho iri ya trajectoire icyo umuhanuzi akora ni iki umuhanuzi ni umuyobora wo kukumenyesha makuru buretse gato sinari akarangira okay ikibazo abantu muri profesi bahabwa nabonye bakoramo yego afata iby'Imana yamubwiye azatunga ntafata ik'Imana yamubwiye azakora inyenyeri ni icyapa kiranga ubushobozi Imana yakubitsemo noneho rero ikibazo cya mbere ubwo bushobozi Imana yakubitsemo urabuzi wumve ko ari bwo bwa mbere nimbwirije mu cyongereza kandi usanzwe ukizi ariko urabiza uko ukuntu tukiga hariya muri ecole secondaire do ecole secondaire do icyongereza cyo muri ecole secondaire do nawe uracyumva none ariko nageze hariya mwuka wera afata icyongereza cya ecole secondaire do acomekaho mwuka wera buriya rero abantu ari ikintu batarasobanukirwa ubwo rero turi abami kandi tukaba abami mu bwami bw'Imana nitubanze tunasobanukirwe yuko ubwo Yesu yavukaga umwami yego inyenyeri ye yaragaragaye bivuze ngo umuntu wese wakese umwami n'umukiza yego umuntu wese uzuye mwuka wera uwo muntu inyenyeri ye ibiriho yes nongeye kuba ikaze mwe mudukurikiye aho muhere hirya no hino abakunzi bacu banje kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amahoro y'Imana akomeza abane namwe ndagusuhuje cyane wowe aho dukurikiye aho uhereye hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda hanze ndetse no mu nkengero z'ibihugu bigiye bitandukanye ni Jackie Flower muri kumwe nk'uko bisanzwe uyu munsi none rero twongeye kugirirwa umugisha muri studio za Shiloh TV aho turi kumwe n'abakozi b'Imana bagiye batandukanye reka mbakire n'abantu bakuru n'abantu nubaha n'abakozi b'Imana batangiye batwibwira tubahe ikaze mpere iburyo bwanjye tubahe ikaze cyane muri studio zacu amazina yanjye banyita apotre Mutabazi ntekeza ko abantu benshi banze ariko nanone kuba wambonye ubwa mbere apotre Mutabazi ndi umwanditsi w'ibitabo 25 nkunda kwandika nkunda gusoma nkunda gutekereza nsengesha umwuka nkasengesha n'ubwenge rero ndi umupapa w'abana bane n'umudamu umwe imana ibamuhe apotre tuguha ikaze cyane muri studio zacu murakoze kunyakirana n'igenda nezerewe aha naho iruhande rwanjye umuso bwanjye naho mwa wundi mu papa tuguhaye ikazi cyane wakwibwira no dukurikiye murakoze cyane nitwa Ndiza Adam Evangeliste kaba ndi shuti ya Shiloh cyane imana y'umujiri wa umugisha ushaka ibindi bikurikiyeho ndubatse mfite umugore umwe n'umwana umwe imana y'umujiri wa umugisha eka kazi narya ni Eva tuguhaye ikazi cyane muri studio zacu nkuko bisanzwe rero kuri Shiloh TV dutangira twiragiza Imana twahaye ikaze Eva agatangira turushira imbere y'Imana Mana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti uri Imana ikomeye uri Imana y'imbaraga tugushimiye ko turi kumwe na Jackie tugushimiye ko turi kumwe na Apostle Mutabazi natwe mwami data twese mu ijuru kandi imbaraga zawe zikaba ziri kumwe natwe mu izina rya Yesu uri Imana ikomeye tuguhaye ikaze rero mwuka wera tuguhaye ikaze kugira ngo ukomeze umoderatinge mwami dati iki kiganiro kuko ni kuri manda yawe niyo manda y'umwuka wera turi kuri manda y'umwuka wera urakoze umwuka wera kuri kumwe natwe kandi uri busozanye natwe mu izina rya Yesu amen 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 nkuko twe tubabwiye abakozi b'Imana ntago bava muri studio zacu tujye uganira ku bintu bigiye bitandukanye harimo ijambo inyenyeri nkuko rero Eva nundi dutangiye reka twashyire Eva atubwire ku ijambo inyenyeri amen urakoze cyane Jackie tugiye gutangira twifatisha icyanditswe kiri muri Matayo ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo Matayo ibice bibiri ku murongo wa mbere kaduhere kuri iyo nkuru ngo abanyabwenge baramya Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'i Yudaya ku ngoma y'umwami Herodi haza abanyabwenge baturutse iburasirazuba bagiye Yerusalemu barabaza bati umwami w'abayuda wavutse ari hehe ko twabonye inyenyeri ijambo riragarutse inyenyeri ye iburasirazuba none tukaba tuje kuyiramya murongo wa gatatu aravuze ngo umwami Herode abyumvise ahagarika umutima cyo ni ikintu cya mbere inyenyeri iyo yaje byanga bikunda abantu bahagarika umutima Jackie brother askere boyanda haleluya inyenyeri iyo yavutse kandi inyenyeri rero ntirengi ya kwiga primaire ntirengi ya kwiga secondaire
ngo uwo mwami ngo ahagarika umutima umwami Herode abyumvise umwami Herode abyumvise icyamuhagarikije umutima soko umwana yavutse nawe yarafite abantu ahago nuko havutse inyenyeri haleluya te brada la fore brete sala fore umutima wurahagarara ahagarika umutima nabi Yerusalemu bose siwe wenyine nabi Yerusalemu bose ateranya abatambyi icyambere abakuru icyakabiri izo ni kategori z'abantu bari barize apotre baza kutubwira abatambyi kuko ari difference y'abatambyi hari abakuru hari nabanditsi bose bubwo bwoko ababaza aho Kristo azavukira aho ariho umurongo wa gatano aravuze ngo bati ni Betelehemu mu gihugu cy'Yudaya niko byanditswe n'umuhanuzi ngo nawe Betelehemu ho mu gihugu cy'Yudaya n'ukuri ndi mutoya mu midugudu ikomeye y'Yuda kuko muri wowe ariho azaturuka umutware uzarageza ubwoko bwanjye bwa Isiraheli akadomo utwuguru n'utwugarizo amen imana iba mu mugisha apotre imana igumu ya eva imana igumu gisha cyane kubw'iryo jambo ese hari nk'umuntu ushobora guhita yumva akavase inyenyeri wundi inyenyeri wundi ni iki mu busanzwe nkawe ukubyumva inyenyeri ubundi ni package of it y'umuntu ajya kuvuka en fait hariho étape zo kuvuka hariho embryon hariho foetus hariho bébé izo ni étape z'umwana bakiri munda ni ukuvuga ngo iyo umwana imana yemeye ko azavuka aba ari giftish ijambo ry'imana ravuga muri John 14:16 ngira ngo ravuga ngo kuko imana yakunze abari mwisi cyane byatumye itanga umwana wayo ikinege ni ukuvuga ngo abantu benshi ntago bajya bumva uyu mwana w'ikinege package yaririmo ariko abakristo bamaze gukizwa niyo yari salvation muri Yesu niho harimo package ya salvation niyo mpamvu Yesu atakoze icyaha niyo vuze ngo kuko muri we ibyaha byamugerageje cyangwa se yahuye na temptation ariko ntiyegera kuri icyaha muri we package yarimo harimo gukiranuka muri we dusomye muri Yesaya baravuga ngo hazavuka umwana w'umuhungu azitwa Yesu Emmanuel Imana iri kumwe natwe azagira ubutware harimo makategori menshi tuza gusoma yagiye avukana ni package azitwa igikoma ngoma azitwa umwami uyu mwana rero avuka buri mwana wese uvutse même si ashobora kuvukira muri condition je crois que muri condition zitari favorable reka mvuge gutyo ahuye n'umugabo tujya tukunda kubivugana na apotre Mutabazi ahuye n'umugabo akubise mu kubitumwice yewe muntu aravutse ariko kuko imana yemeye ko izo ntanga z'umugabo n'iz'umugore zihura akavuga ngo kuko reka mubwire abantu bize biology mwese mwarize biology fundamental sperme z'umugabo zijya muri ovaire z'umugore ziba ryo de million ariko Imana igahitamo kamwe gusa kakagenda kagafekonda ovaire y'umugore rero ako yahisemo rero Imana ikitaho la brado secret de la fort ako yahisemo ikambika package ako yahisemo irakareberera niyo yavuze ngo nuca no mumazi sinzaye reka dukomeze amen inyenyeri abantu benshi nako bakunda kumva icyo bishatse gusobanura ariko nge mbona abarokora ibintu byinshi bakeneye gusobanukirwa yes njya kwikubona nkabona umurokora yavuze ngo turabami n'abatambyi ati liso ati turabami ariko ukabona amazi imyaka 10 adashaka kwegura ubugari muri Kigali nimba hari ibintu hari igihe umuntu avuga ibintu avuga ko ibintu uvuze wayungura irongera ubitekerezaho umwami udashobora kwigurura ubugari umwaka wa mbere uwa kabiri ngo ni ishuri yewe ngo bahimba ngo ni ishuri ikabishura akamara imyaka 30 nayo mwisi ntama ariyo myaka 30 ayo mu mwuka ni yamara 30 ariko damu ijambo rimwe riravuga ngo umunsi umwe ku mana ni nk'imyaka 1000 kwetwe ngo amashuri y'abantu nimba atarenze uziko imyaka nje kwa gatatu nujuje imyaka 11 nubatse urugo ndavuga n'ubu ngubu mbarwa yuko mfite doktora muri mariage kubera iki isanse ni imyaka 4 masters ni 3 doktora nayo ni 3 yuteranyije bita byari imyaka 10 none nge ni 11 nduvuga ngo mfite doktora hafi kuri professora muri mariage nta gipapuro igira kandi hano wamenye amanota yanditse wandika ari doktora ndetse atatu ibyaragutsinze ariko tu yishuri kuko muri mariage adamo ntago ari balancer abantu babeshya abandi mariage ntago ari balancer ni mu migina mariage ni ishuri kandi hazagira umuntu kwemeye nabano bantu bambara hano bagashyiraho akantu akubitaho hano kor pastoral buriya na biryo shuri bararyiga rimwe na rimwe akajya nishima mu mutwe yumva bitageye ubunda akasenga yego
ariko abantu bakunze kugaragaza mu Kristo ishusho yo kwera yo kugaragaza ubutagatifu oh haleluya nuko navuga oh haleluya praise the lord la sakato yaka none ukagira ngo we buriya mu rugo ibintu byose namina haleluya amina oya ni ishuri ubona ubupfu bwawe ukabona intege nke zawe hamwe bikanagucanga hamwe ukavuga uti ngiye kwiruka imana tegaroka urero kujyaze so ibyo byose rero yes n'inchazo kuvuga ngo abantu bakeneye kumenya ibintu bitandukanye yeah. abantu bavuze ngo nabami ndetse ngo Yesu ni umwami w'abantu yes ubwo rero turi abami kandi tukaba abami mu bwami bw'Imana yes. nitubanze tunasobanukirwe yuko ubwo Yesu yavukaga umwami yego inyenyeri ye yaragaragaye mm-hmm. bivuze ngo umuntu wese wakese umwami n'umukiza yego umuntu wese wuzuye mwuka wera uwo muntu inyenyeri ye ibiriho yes noneho rero inyenyeri ni iki n'ubushobozi nunabireba muri kira cyanditswe basomye n'ubushobozi Imana ishyiraho mu isi y'umwuka bwo kugukorera ikintu bita advertisement iri international spirituel mu buryo utakumva bivuze ngo iyi nyenyeri yawe yatse ushobora kugera imbere y'umuntu utazi n'icyongereza akavuga ati ngenda korana n'uyu muntu yes none bakavuga ati ku muntu ngo nshaka gukora nawe urabona uru muzungu uyu nta n'icyongereza ati njye abandi ntago mbumva nta n'ubwo nshaka kubumva n'uyu nshaka nuba ngo inyenyeri ye yabashije kumugaragaza n'ubushobozi Imana ishyira ku muntu bwo kugira ngo isi yose izubararira ubutware bumurimo amen n'ubushobozi Imana ishyira ku muntu mu isi y'umwuka mu isi y'ibinyamwuka ku buryo Nuba ngo abantu bajya baroga mu byaro ugasanga ngo barabaroze ngo barumuna bi barapfa ariko ngo bigeze kuri wabaroze bakajya mu kare ya kana kadasenga ariko gafite kuri ko inyenyeri ituma n'umurozi ayibona gatinya ko mwisi y'umwuka inyenyeri iragaragara ariko noneho no mwisi y'ubuzima busanzwe inyenyeri yawe igaragaza efezayo urugero ushobora gusanga ari umuntu kubwira ngo buri gihe ngiye mu bantu barenze batanu bakajya gutoramo ubayobora ninjye bahita batora niba ngo inyenyeri y'ubuyobozi muriho yes Yosefu yari afite iyo nyenyeri ageze kwa Potifari mu banyagano bose Potifari aravuga ati rata wowe uze kuyobora bariya abantu batanu ageze muri gereza aramubwira ati umva umuntu ushinzwe gereza ahita amubwira ati bose bayobore maze nurangiza kubayobora ngo nta n'ubwo nzongera kugaruka kubara ibyo nakuragije niba ngo ni ikintu Imana ishyiraho mu isi y'umwuka kikajya kiranguriwe yes ku muntu na mbere y'uko muvugana ukikure umuntu akakureba akagira ikindi kintu ahita kubonamo kuri umuntu akakureba akabona hari ikintu kiri ku buzima bwawe rero iyo tuvuze ngo umuntu ni umwami nanone abantu bajye bagisobanukirwa iyo tuvuze ngo umuntu ni umwami ni iki nuba ngo Imana ntago yaremye umuntu Imana yaremye ibiti n'amabuye. Wowe uri buye. Uri ibyatsi se? Oya. Ibyo nibyo yaremye. Igeze ku muntu ikora double travail. Irabanza iramurema. Ikurikizaho iramubyara. Noneho ifata uwo yabyaye imuseseka mu uwo yaremye. Uwo yaremye n'ibiriya bitaka na yabiriya yabumbye kabumbira avuga ati ibyo bizasubira no mu bitaka nta nubwo bizabona Imana. Ahubwo wa muntu uzongera no gusubira ku Mana ni wa wundi noneho yabyaye kumubyara ni gute ngo yamuhumekeyemo ngo ahinduke ubugingo buzima. Yeah. Ariho nari nshatse kubwira iki kintu kivuga ngo kuki nari mvuze ngo yaramubyaye. Ari naho ubona muri Luka handitse ngo Yesu yavutse kuri Yosefu Yosefu abyuka avuka kuri bavuga amasekuru ya Yesu ariko muri Luka bavuga bava kuri Yesu basubira inyuma muri Mateyo bahera kuri Aburahamu bazamura noneho baramanuka bagera kuri Adam kuri Aburahamu Adam Aburahamu ngo wabyawe na Nahori anatera tera wabyawe na Nahori baramanuka bagera kuri Seti w'Imana bivuze ngo uko Seti yari umwana wa Adamu ni nako Adamu yari umwana w'Imana niyo mpamvu byitwa born again kubyara bwa kabiri nuko bwa mbere twari twabyawe n'Imana muri Adamu mbere twari abana b'Imana muri Adamu noneho icyaha kije twongera kubyarwa ubwa kabiri n'Imana muri Yesu Kristo oh haleluya noneho ikibazo rero hari genya nica nkumva navuze induru na ino huwa yemu kubera ko abantu benshi bavuga ayo magambo ngo turi abana b'Imana ariko ntago bazi ubusobanuro bw'icyo kuba umwana w'Imana aricyo kubera iki kubera yuko Imana ngijuru ni ry'Imana ise yihaye abantu Imana yashaka kugira ngo ifate ubwami bwayo ibwohereze mu isi rero abantu bakurikiye ibintu bya colonization ukuntu bikora iyo umwami cyangwa se mbere hakibaho empire
umwami w'abami nubanga umwami yashaka kugira ngo agire ubwami bwe abujyane mu kindi gihugu bisaba yuko yoherezayo umwana we igikomangoma kikajya kuyobora icyo gihugu bivuze ngo Imana ntabwo yashoboraga kohereza mwisi umupagasi nubwo mbona abarokoresha bifata nk'abapagasi ntabwo yashoboraga kohereza mwisi umupagasi yagombaga kohereza umwana wayo kugira ngo ayiyobore kugira ngo ijuru uko riri ari nako isimera nako dusenga tukavuga ngo pater hemoni ho en toi salonois mu kigiriki ngo data wa twese uri mu ijuru hagestete ono masu izina ryawe rirera eriteto hebasila yesu ngo ubwami bwawe buze nuvuga ngo icyo ushaka gikorwe munsi uko gikorwa mu ijuru ukuntu imana ikora ibishaka yuko imibereho yo mu ijuru oh haleluya imibereho iba mu ijuru imanuka ikaba no mu isi mbere yuko ndekuri imikoro rero niho ubwami buturuka nuba ngo ntago hashobora kuba ubuzima bwo mwijuru mwisi kiretse habayeho umwana wiyobora mwijuru mwisi kuko ubundi mu bwami ntago ari demokarasi in democracy your father makes you or breaks you imuri demokarasi usanaso uriso ugenda nkaso iyo rero ari muzima muri societe nawe habara amahirwe menshi ko waba muzima ariko mu bwami the king makes you or breaks you nukuvuga ngo ntago mu bwami bwa Kristo hallelujah ntago dusana pasteri wacu ntago dusana umwarimu wa theology dusana Kristo nukuvuga ngo kamera y'ubumana ni nayo kamera y'abantu baba mu bwami bw'Imana kuko mu bwami abantu bagira imico y'umwami ntago bagira imico yabase ntago bagira imico y'abarimu babigishe primaire cyangwa se secondaire ariko ndagira ngo mvuge iki ngiki niho rero inyenyeri yacu ibonekera nukuvuga ngo kwakiye Yesu Kristo twongiye gusubirana bwa butware twa dufite muri Adamu none inyenyeri yacu rigomba kugaragara rero umwami ni muntu ki na mbere yuko inyenyeri igaragara kuko inyenyeri yigaragaza uburiwe ariko ntage kugira uburiwe kuko inyenyeri kuriho ntagari yindiho kandi iyo nyenyeri kuriho nindiho biratandukanye buri inyenyeri igaragaza umuntu umwuzuro w'ibimurimo hari ahantu twasomye wabonye ko Yesu ntago yari yagakuze ngagiye binakora nta bitangaza yari yagakoze ariko ngo Herode yagiye kubaza ngo ubundi Mesia Kristo azavukiraye nuvuga ngo inyenyeri yawe umuntu arayireba akakubonamo wowe utari wabawe bivuze iki nimba wowe wayobora wenda n'urugero ministere ukaba minister kandi wenda uyu munsi ukaba nta nakazi ufite inyenyeri yawe iteke kugaragaza nka minister na mbere yuko ujya kubona akazi muri bwa bushomeri muri kwa kubura ibirayi muri kwa kubura igihe bitanu muri kwa kubura bando inyenyeri yawe yo mwisi y'umwuka kugaragaza nka minister cyasika kakugaragaza nka meya cyasika kugaragaza nk'umucuruzi ukomeye cyasika kugaragaza nk'umuntu warangura amakontineri noneho rero hariya niho yavuze ngo abanyabwenge bazira musasa umunyabwenge arakwitegereza akabona ko kuri hari inyenyeri yo kugira amahoteli agahita fungura restaurant agakuwa amakazi munyabwenge mwisi y'umwuka mu buzima busanzwe munyabwenge muri ubu buzima yego busanzwe muri ubu buzima busanzwe arakureba none se bari abanyabwenge nti bari abanyabwenge baterekwa ariko ngo babonye inyenyeri bari kure ngo barayikurikira nuvanga abanyabwenge ntagakurikira amashuri wiza kurikira inyenyeri ah haleluya munyabwenge abona ko ufite inyenyeri ya hotel agahita fungura restaurant kandi we nta nyenyeri ya restaurant na hotel agira umva reka nkubwire atazi no guteka umuceri ngo utashiriye ariko akagukoresha agakira agatera imbere uwo ngo wanze kwistressa ngo business zira stressa we agafungura business akaguhamagara kunyenyeri yawe akajya ahora gustressa hejuru inyenyeri yawe agacuriza hejuru inyenyeri yawe agatera imbere hejuru inyenyeri yawe Potifar amaze kumenya inyenyeri yari kuri Yosefu naho nsa n'ufungiye yaravuze ati ngiye Potifar urugo rwanjye umwami azasheduka ngiye ufite urugo rukomeye muri iki gihugu kubera iki ntabwo Potifar wari umuntu wari ukomeye muri iki gihugu arabana bakunda kwita ngo ari ministri w'ingabo yayoboraga abasirikare barindi bwami bivuze ngo Potifar yari umukuru w'abajepe muri kiriya gihugu ntabwo rero umukuru w'abajepe wamunganyisha na ministri w'ingabo ministri w'ingabo yari arukwe Potifari we yarayoboye abasirikare bayobora umwami cyase barinda umwami rero nshatse kwereka uburyo inyenyeri y'umuntu iyo atayisobanukiwe abandi bakayisobanukirwa bayiriraho bayikoreraho ibyo bitango kukubyaza umusaruro cyokoze inyenyeri yawe yagaragaye icyo nakubwira iyo utisobanukiye cyangwa wigirira icyizere ntago uburara umuntu inyenyeri niyo mpamvu ndakubwira abarokore ngo musenge inyenyeri zanyu zake kuko inyenyeri yawe yatse naho utagira izo ngana nimba ufite iyo nyenyeri yawe y'amahoteli naho utagira iyo hoteli at least restaurant zirakurwanira yego urakoze cyane apotre
kuri tuzenda kuri Adam none se ahubwo nifuza kubaza nk'umukozi w'Imana hari abantu benshi bagihura nabo unayobora bamwe na bamwe nkawe kubgawe ubona ko hari abakristo baba barasobanukiwe inyenyeri zabo mbere yuko icyo kibazo cyiza kandi apotre Imana imumugisha urakoze cyane Jackie reka tubane turebe kwanza icyari muri package ya Yesu azi Yesaya kuko aravuga ngo ateranya abakuru ateranya abanditsi ateranya n'abafarisayo arabaza yabazaga iki bagiye muri archive bagiye muri archive uravuga ngo turebe uko Yesaya buriya Jackie Imana izadufashe tumenye agaciro muri Kristo Yesu dufite kuko buriya ndakeka ko apotre andusha abana kae numugisha ariko ndazi ko yagiye babyara bose Imana yabavuzeho ni ukuvuga ngo uyu munsi ntashobora kwibeshya ngo umwana we amwo amujyane hirya y'ikimana yagiye muvugaho agenda yorienta ari ku mashuri asatira yanyenyeri yasatira yanyenyeri kuri yanyenyeri kuko yibesha gahusha gatoye ubuzima babwishye niyo mpamvu uyu munsi dufite abantu bakora muri za guverinoma bajyanye no base wabo harimo ibintu bigenda bipfa ntagari inyenyeri ari ugasanga umwana wavukiye mu cyaro cyaherera abandi afite iyo nyenyeri ariko kubw'amahirwe turaza kuvuga impamvu hari desordre mwisi turaza kwivuga no kora kutamenya inyenyeri rero Yesu bamuhanuye yo gute Yesaya 11 ku murongo wa kabiri umwuka mu gitsina cya Yesaya hazakomukamo agashami mu mizie havumbura ishami rye ryimbuto umwuka w'iteka azaba ari kuri we batangiye kuvuga Yesu umwuka azavuka umva niyo mpamvu wabwiye Mariya aramubwira ngo wowe ntugire ikibazo cyo ntaga c'est pas le problème de fréquenter l'homme non ntaga ikibazo cyo guhura n'umugabo umwuka w'iteka azagutwikiye icyo ni kintu cyambere yaje afite fullness of the Holy Ghost mugiye icyo twavuze abandi bavukana zamukubita umwice na byaje ariko Yesu aravuze ngo Imana ikimuterekamo azatungwa namwe azatwikirirwa n'imbaraga z'isuma niko icyamuri ivuga icyo ni cyambere ngo umwuka w'iteka azaba kuri we umwuka w'ubwenge uzaba kuri we ntago abanyabwenge buriya bapfuye kuza no nago Jackie reka nkubwire buri harimo n'abakobwa bo muri Kigali mushobora guhura agenda bivuga gutyo kuko nagiye mu kabare narabye inyahantu henshi umucokoza kandi yaje gushaka amafaranga mu kabare ntakuvugishe cyane akihagararaho kuko yamaze kubona ko inyenyeri yawe udakorana niye amafaranga ari buguce ntagari wuye muhe akajya kureba gore kubitugwe ndibuka igihe kimwe ntagiye ahantu twari turi muri Zanzibar muri club ahantu bita muri Bowani hejuru hari swimming pool hasi muri go down hari night club hari umukobwa w'umwarabu abahungu bakajya bamutereta none baza kuzana narindi ndanywa Red Bull baravuga ngo ariko ngo VIP ngure dada ngo ametushinda nabwo byageze gute sanga umwe yavuze ngo amadorari 20 undi yasanga amadorari 10 undi sanga nabwo no izo muri cheap place reka ngiye wengende umukobwa naramuvugishije VIP ntiyavuga umaze kumenya imenyenyeri ya ntuvuga menshi apotre ntuvuga menshi yarandebye andibira ku rutugo VIP yabwiye ngo VIP ngiye icyo nakuye ngo nafuye muri wallet nkuramo $50 nyamushyira imbere ha aravuga abandi baje muri 20 15 10 voilà un homme nubango abanyabwenge baje kuramya umundi mwingi mwisi ntago inyenyeri zacu reka nkubwire urabona muri galaxy tuvuge kuri science géographie icyo bita galaxy so des ensembles des étoiles ensemble des étoiles étoiles ntago ikora désordre hari icyo bita voie lactée zigendera mu mujyu umwe zigose globe terrestre cyangwa se ecore terrestre ibiri hejuru nubwo ngo aba banyabwenge rero ngo n'ubuhanga umwuka wo kujya inama n'uw'imbaraga umwuka wo kumenya uwiteka no kugira gute no kumwubaha ibi byose Yesaya bivuze Herode arongera bisubiramo byose arayo mutekereza nicyo kintu cyamuhagaritse umutima voilà jewe sifite capacity navutse batamvuzeho navutse ntaranditswe navutse Yesa kuko Herode ntahantu batwereka ko yavutse ngo baramwanditse rero ikindi kintu cyari gikomeye aba banyabwenge baturutse este bari abastronote bari abantu bakoresha za astrologe bakareba inyenyeri ipfuye nagari inyenyeri ipfuye kuza gusa none no kuvuga ngo trajectoire y'inyenyeri nayo tugiye kwivuga none aho ngo yari turutse iburasirazuba haba iki tugiye kuhavugaho gatoya iburasirazuba igihe Mose yarageze ku nyanja y'umutuku umuyaga wakubise inyanja ukayizinga nk'urupapuro iburyo n'ibumoso wari uturutse iburasirazuba
igihe cyose Imana igiye gukoresha imbaraga ikoresha imbaraga ziturutse burasirazuba igihe yari abisiraheli ejo bundi yaritse kubivuga mukozi w'Imana baravuga ngo dukumbuye inyama amasha amaze kurangira imikumbi imaze kurangira hano bavuga ati gute hano hantu turi muri desert Mose atangira kwibaza ibazo ariko les gens ni gute twabona busheri Imana yabwiye ngo Mose ni wibaza ibyo bibazo byinshi amaboko y'Imana abaye magufiya uzi ikintu cyabayeho Imana ngo yaturumbukije umuyaga w'iburasirazuba uhuha inyoni iburasirazuba ikintu cy'ambere inyenyeri y'umuntu igomba kugira direction ntago ijya yivanga nibyo apotre yavuze nibuzi kubaka inzu urumva ubura kuri top ntago reka nkwerekane urugero Ronaldo Cristiano Ronaldo CR7 niko asegera mwituye na Mike Tyson boxer the legend iyo bahuye barasuhuzanya kuko izi ni nyenyeri Michael Tyson nta nari muzamubona afata umupira akubita jongle ngo 1 2 3 ntibishoboka ariko icyo uzamusanga uzasanga afite gloves afite gra arora kubita akubita ku kuburyo ingumi ibumoso ye ipima 50 kg ariko CR7 Cristiano Ronaldo mu gitondo agomba gufata ballon agomba kujongla agomba gusimbuka nka 2 metre kugira ngo byibuze asimbuke aba defenseur bose arebe ukuntu yakubita umutwe ariko ikintu gisekeje ntararangiza apotre ariko icyo nshatse kuvuga uziyo bahuye ikintu bigenda Jackie nta muntu usuzugura undi kubera ko ni trajectoire ari muri trajectoire ya boxe uri muri trajectoire ya vuya football barasuza ati ah you are legend I'm a legend nta bidi kandi bakubaha ariko ikintu nshatse kuvugaho uhisa ukijyamo ukinjiramo neza hallelujah amen abantu bose ko kugufashwa ari kubanza ukai ah Ego. Ndumva fashion. Amen. Nukuvuga ngo ubwami nari nshatse kuvugaho n'ubushobozi buri muntu wese Imana yamuhaye. Potential. Turabana miliyari 700,000,000. Yes. Ariko izo miliyari zose ku isi nta n'umuhuje n'undi fingerprint. Yego. Uko kuntu rero fingerprint zidahuye ni nako buri muntu wese afite muri ubushobozi butandukanye n'ubwuri. Buri yerekanye ubwire. Nge mfite impano ku rurimi kuvuga. Ugiye reka ngubwire buriya Jackie. Njya mbivuga abantu mwaka batari ko ntukabivuge. Reka ngubwire nabivuze ba mansora mu nzu ya Vemiri Karembure. Nabivuze turya gatatu mu cyumweru atari ko twiyirije. Imana bimbwira imbere no Brazil Hotel rambwira ngo mu bakozi imana zatunga je turimo indege. Rero abakristo abo mu Rwanda ndabasuhuje kuko mu Rwanda murabizi uko mutura muri yizi ntago mwatura gure indege. Rero twubahane ubwo azava hande hatagira n'uwo bicumuze. Noneho rero ndagira ngo nkubwire ngo njye nari nzi ko nzayigura umukecuru w'imyaka 35 duhurira Kadeshi arambwira ngo uhora uvuga ngo uzagura indege kandi Imana yanjye imbwiye ko utazayigura njye kiyanjye yambwiye ko nzayigura twenda gushwana ko njye ku masezerano ndakubita ntago ndwana byo kurwana ku masezerano ngusiba muri telefone ukaza ukamwa ngo ntacyo uzigezaho nagusibye se ngira abantu bago satana nca intege nawe ngugereke unca intege nakwikururiye oya nubona umuntu kubwira ngo oya nimba wowe wumva uzashaka umuntu ufite Range Rover hari ahantu amaherekezo niko Adam abyita cyane uwakaza kubwira ngo tora nuriya nawe udandaza gataro tora nuriya nawe wirwa apfumura amazu yaba ukumva ari kujyana muri cyo cyerekezo uzamusiba muri telefone umuntu utakongeramo imbaraga nka kwankaraji your dream shaka to pass izo nzozi zawe usazigera mu abavandimwe ba Yakobo nuko bari bameze yego baramubwiraga ngo oya abavandimwe ba Yosefu baramubwiraga ngo ngo imibungo ngo bayikubita imbere yawe bahubwo gatangira kumurwanya umuntu urwanya cyerekezo cyawe umuri muvinga none rero Yakobo wakamubwira ati mwana wa ati harya ngo wabonye imiba yikubita imbere yawe ngo ntago Yakobo yigeze amuca intege shaka abantu bagusubizamo intege wishaka bagukuramo imbaraga shaka abantu basanga wavuyemo imbaraga zanzuzi zawe komeza uzikurikije kamubwira iki kintu yarambwiye ngo nagiye kwerekwa mbona uri imbere y'abazungu urimo wigishije bibiliya buburiya Adama umukecuru 35 niyo arafite rwose ngo indege kuko yarambwiye ati nizi imbere ya mama wahe imyaka 2 muri Saint Notre Dame de Sito ya kera yarambwiye ngo indege uzahagarara wigisha ibyanditswe umuntu ahagarara iko bibeho haleluya ariko hari gihe mbacaga gusuhuza abanyarwanda ariko uzi kugira ngo uvuge umuntu akubeho inote ya 5 bitanu ifura ya 1000 2000 3000 4000 5000
uba wavuze nka yabagombwa uba wavuze ukajya wihanagura hano abantu baravuga bakihanagura icyo umva nakwambia imana ishatse kunyereka ko ibyo bintu imbwira ari ibyo kwizera yanjyanye Kenya ngo mvuge ibi bintu gute reka mvuge muri ubu buryo inyenyeri yanjye ari taraka njya gusengana n'umuntu inyenyeri ye yatse w'umukozi w'imana arangije umwuka y'Imana nyemeza yuko yasengera ko ari igihe ikibazo cyawe cyo gikeneye gusenga inyenyeri yawe yakabaye yakandaje mbivuge mu masegonda makeya ariko bisekeneye gusenga ndangije ndekura itura umwuka y'Imana yarategetse umutima wanjye harakoze ibimana ndabasuje bikigari usanga uretse ko ari mutumishi yakira itura mu buzima bwa taratanga itura uyu gasanga we arashaka kubibgaho atabiba warashaka kwakira adatanga ntago bikora amahame y'Imana gira ukuna amera noneho yarambwiye ati ntago uzongera kugenda na bisi ahubwo uzagenda n'indege niyo wajye cyangugu ubu ngubu kujya mumenye ko ahantu uri kumpamagara Imana rwose tabirimo nuko umpamagara Kampala ngo ngafata Jaguar nuko umpamagara Kenya ngo ngaho gende amasama 28 ariko narayagenze muvandi kugeza igihe Imana cyangwa se inyenyeri yanjye yatse noneho nagengezeyo nabwo nagiye na bisi ngezeyo mvuga ibyanditswe mvuga haranditswe ngo mvuga ngo haranditswe ngo mvuga ngo haranditswe ngo nirabwo amere nimbwije mu cyongereza wumve ko ari bwo bwamere nimbwije mu cyongereza kandi rusanzwe kizi no Warenzo nyiza ariko urabiza uko dukuntu tukiga hari ya muri ecole secondaire do. Do. Ecole secondaire do. Icyongereza cyo muri ecole secondaire do. Na uracyumva. None hariko nageze hariya mwuka wera afata icyongereza cyaye ecole secondaire do. Acomekaho mwuka wera. Buriya rero abantu ari ikintu batarasobanukirwa. Imanite yawe icometswe binye mwuka wera. Icometsweho feva y'Imana. Imanite iriho feva. Ishyira hasi doctor. Igashyira hasi ndakubwiza yego feva y'Imana ikururuka none nabwirije byanditswe barambira ngo wowe amavuta ufite ntagare ku rwego rwo kugenda na bisi ariko nabandi bakoze imana bari bahari banakoze ibitangaza ari bahantu umuntu hagurutse kirema mu rusengero bakamutegera bisi uwavuze ngo haranditswe ngo bakabona ngagomba kugenda n'indege naje gusobanukirwa ibintu bikomeye mu mana ariko reka nigarukire kuri iki buriya mutabazi uwo mukecuru yambwiye ngo uzagenda wigishe umuntu akubibeho indege reka nkubwire sinzi nimba ayo magambo bavuza bataba mu nkoranyamagambo tumenyereye cyangwa se muri la Russe tuzi ariko iyi gihe cyawe cyageze inyenyeri yawe yatse uyavuga ari amagambo asanzwe imwuka wera akayaherekeza byanditse mu rwandiko rwa mbere rw'Abitesalonika igice cya mbere murongo wa gatanu ngo amagambo twababwirije ntago wabageze hari amagambo gusa ngahubwo yabageranyeho umwuka wera ngo n'imbaraga ngo no kubemeza mudashidikanye ariko reka mvuge ikindi cyo cyumve neza niki cyatuma uvuga umuntu akaguha indege biravuze ngo icyambere nuko uwo muntu uguhaye indege nawe abayifite hari umuntu usuzi wakubaye imodoka nta yafite noneho rero nimba uyu muntu afite indege akagira niza atanga niki kiraza gutuma ahantu wicaye nawe ahazi icyo kintu ugomba kukibaza icyakabiri ese niba icyo uri buvuge akumva bikoze umutima we ikindi bigahindura ubuzima bwe kuko kugira ngo umuntu ari kuri cy'agaciro cye nuko aba yakiri iki cy'agaciro ubuzima bwe yes none ikindi kintu nshaka kuvuga cyumve gutya buriya hari abagabo bavuga muri gisi hari abo bitwa ba TD Jakes hari abagabo bita ba Tony Robbins hari abagabo bita ba Les Brown bakora icyo bita public speaking wenda ko hari abantu babazi ngo muravuze ngo na apostle ngo ubwo birangirira wo yange ndi apostle ndi hotel bita 1206 ndi leadership consultant ndi entrepreneur ndi public speaker ibyo byose nshaka kubikora kandi byose nka byinjiriza hari n'abantu bagira ngo bigomba kwinjiza ariko icyo nshatse kuvuga ni iki ngiki ugomba kuzirikana uwo Tony Robbins nubwo wenda ari ku rwego rw'isi Les Brown akari ku rwego rw'isi nge nkaba narahagera kuva Imana yarankizeho muri njyewe ubwami bwo guhinduza abantu amagambo mvuga biravuze ngo kuri njye hari inyenyeri ariko si cyo gusa abo bagabo bose hari icyo mbarusha buriya wowe hari ikintu urusha isi yose hari ikintu urusha Adams hari ikintu ndusha hari ikintu urusha cameraman hari ikintu urusha uriya mugabo wicaye hariya hari ikintu urusha isi yose bakimu Kardashian bakajyamo abari bose basinachi bakinjiramo bose hari ikintu barusha ikibazo rero ni Jackie icyo kintu urakiza icyo kintu urusha abandi icyo kintu no muri Tanzania ubarusha na Kenya ukakibarusha na Congo ukakibarusha na Lubumbashi ukakibarusha na Nigeria ukakibarusha Lagos ukakibarusha South Africa Los Angeles Kairos
icyo kintu waba ukize nico kibazo mbona ku barokore nico kibazo gikomeye mbona ku barokore kubera ko abantu ntago bazi amavuta abariho ntago bazi ubwami bubicayemo ntago bazi inyenyeri yabi yes kuko urabona hariya babonye ko uyu nguyu inyenyeri muri ho nta kindi ari ya mesiya no ngo Yesu yavukiye kugira ngo akize kibazo isi yes kitwe icyaha ubu nawe hari ikibazo kiri mwisi cyakemurwa nawe wenyine yes yes ubu rero icyo kibazo iyo cyose wowe utaragikemura isi zakigumana kandi iyo cyose nawe utaragikemura uzapfana ibibazo byawe ibyo nokuri uri kumva ikindi iki kimusobanurira umunsi umwe imana yigeze imbwira irambwira ngo hari igihe kizagera uzabukuze yabimbwiraga ariko ubwo ngubwo n'icya gatatu mu cyumweru ndakubwiza ukuri inzara yaranyishe ku buryo amabara yose y'inzara ndayaza ariko imana nagatangaza isanga inzara yakwishika kubwira ngo uzaba mukozi imana bazatunga jet kandi waburaye ikagusanga umaze imisi ibiri udateka bamaze amezi umunani utishyura inzu barakujyanye no kukagari bakabura icyo bagutwara noneho imana yajya kuvuga ikakubwira amahanga ariko icyo ngicyo nshatse kuvuga ni iki uko byamera kose byavugwa n'Imana dore ko barakora iyo yabivuze ngubwo ari Yesu wabivuze nta kitazaso wapfa bakagushingura ke kubera iki kuko utaramenye inyenyeri yawe reka ngubwire nimba hari ubumenyi bukomeye nimba ari ikintu Imana yankoreye nkayibwira ni wa mana w'icyo nkoreye nzahora nkuririmba n'umunsi yambwiye my potential ikambwira ngo mwana wanjye ubushobozi ufite bwo gukemura ibibazo muri isi bungana gutya ubu nzi ahantu nakerekeza nawo ntakerekeza nzi trajectory yanjye nzi nitari yanjye yego irambwira ngo hari igihe kizagera uzaba uri mukuru uzaba umaze rwose kugira imyaka y'igihe ngo ariko icyo gihe nikigera igihugu cyose kizahura n'ikibazo icyari cyo cyose mu gihugu bakagusaba consultance bakavuga ngo tugire inama icyo imana umvuka imana ambwiye uzatekereze usenge ntuzategereje ijwi ryanjye uzatekereze usenge iki kuje mu mutwe ukivuga uko kiri kandi kizahindura icyo kibazo bitambwira barakore ni rero inzara iri kuturya uyu munsi ariko ntizana igiteka ryose kuko nke mu kibazo cya Djibouti bampanya manya Djibouti nke mu kibazo cya Central Africa bampanya manya Central ko mese nimba amakwacha ama UN amadolari ama poundi ayo yose ategereje mutabaze ariko azayabona te nuko azakoresha muri ya mbaraga Imana yamuhaye yo gukemura ikibazo runaka kiri mwisi buriya rero Biblia tubwira ngo umuvandimwe wese akukira gukura abandi mu makuba you are born to solve a problem wambabarira ukabisubiramo mbabarira ubisubiremo I was born to solve a problem nusha kubikire mu kirango nusha kubivuga mu cyongereza navukiye gukemura ibibazo yewe navukiye gukemura ibibazo byiza that's it yewe Jackie navukiye gukemura ibibazo byiza isirankeneye kigali irankeneye uburayi burankeneye urwanda rurankeneye urundi burankeneye kenya irankeneye I know who I am wango ikiki iyo declaration iyo maze kuyikora ukagira guhishurirwa icyo kintu urusha isi yose ni igiki icyo kibazo wakemura ni igiki icyo kintu maze kukimenya uziko niyo nta mafaranga ufite mu mufuka wumva warega gatuza ugaca muri Kigali yose urica rukumva abantu batazi confidence icyo ari cyo bakabyita yuko wiyemera kumbi Yesu yajyaga aza akabwira abantu ngo ninjye mucyo w'isi batariko urigeranyije ati ningerembo batariko kujya kwigeranya ati ninje nzira ninje kuri reka mbwire Jackie muri iki Kigali nudashobora kuvuga uwuriwe isi zakubranding ubundi izakubranding ikindi kintu kandi icyo kintu ntago ari cyo wowe reka nkubwire wowe uzahagarare ndabyibuka ndi kuri Arabie Cleophas arambaza ati waravuze ngo ari umugabo uzahindura Afrika ngo umugabo ni muntu ki ndamugani uwo mugabo namwanditse mati nyine bibwira abanyarwanda turabisiganira ndeba muri kamera gutya za Arabie ndababwira ni uwo muntu uzahindura Afrika ni mutabazi nta mikino nari mfite ariko ikibazo abarokore tuzi kwatura ibintu binini turi mu mwuka gusa ariko ibyo bintu watuye uko uzakora bigomba kujyana n'ubumenyi bigomba kujyanwa na skills bigomba kujyana n'ubushobozi wiyubakamo bigomba kujyana n'urwego rw'imitekerereze wiyubakamo rugomba kujyana n'ibitabo usoma bigomba kujyana n'abantu muhagararana mwicarana aho mbese bigomba kujyana n'umwuzuro w'ubuzima bwawe noneho iki ngiki nicyo soje mvuga kivuga ngo iki mu buzima bwawe nimba uzajya gukora research nimba uzajya gupimisha muri laboratoire nimba uzajya kukubaririza aho wavutse
ugomba gupararaza. Nkoresha ijambo ryiza ryitwa gupararaza. Guperereza ko kugira ngo abantu babyumve neza. Ukamenya gift. Ikintu Imana yagushyizemo. Ikindi abakinyi ba Dembele arakina, Messi agakina, Cristiano Ronaldo agakina ntago bakina kimwe. Ugomba no kumenya uniqueness yawe. Ese muri iki kintu Imana yampaye nuhe mwihariko ngifitemo. Noneho twabonye ko inyenyeri yo ikikora n'ubushobozi bwo mwisi y'umwuka Imana ishyiraho umuntu akagera opera cyakintu ari kuri. Nubango Yesu yabonetseho kari Mesia atarana boga atarana kamba nubango Imana iyo rero dusenga nk'inyenyeri yawe yake tuba tugira ngo aho uzajya ukandagira hose bazajye bamenya uwuri utaravuga. Hallelujah. Abantu bari kudukurikira babyumve aho ukandagiye bamenya agaciro kawe. Nikamubwire Jackie apo nabonye abakobwa beza b'inzobe muriya inzobe mu Rwanda aricyo mbamvuze. Nose nimba abantu baragiye kuri mukorogo nuko inzobe igezweho abakobwa beza b'inzobe buri inzobe ntagi buza umukobwa kugumirwa. Inzobe na masters nabonye abakobwa bafite inzobe yaka itariho mukorogo bafite masters bagumiwe haruwo nzi simuvuze kobera isano dufitanye afite PhD yaka adusha ibiri ubwo afite 3-7 afite kamodo kagira gurutya kuri PhD umva I abazimu ntago batinya PhD yes. Abazimu ntago batinya inyenyeri baraza bakayizimya bakayifata bakayishyira mu kiganza bakavuga ati turayifite nta bisaba rero imbaraga z'umwuka no gusenga kugira ngo kubitize imbaraga none inyenyeri yawe yake ntago wenda nica nica tukugira arakantu kamwe wese nituvuga inyenyeri bamukeraga ahubwo buri muntu wese amenye ngo nubu ni kimenyeso ni nkuko habaho ibitaro akabona icyapa kiranga ibitaro inyenyeri ni icyapa kiranga ubushobozi Imana yakubitsemo noneho rero ikibazo cya mbere ubwo bushobozi Imana yakubitsemo urabuzi ari nashyira naba ikibazo cya kabiri kushaka ko icyapa kiranga ubushobozi ese ubundi ubwo bushobozi warabwubatse hari ikindi kintu apotre avuze ubuze ikibazo kiri ubwo wenda nanze ko tubigira birebire ngo mvuge ituma inyenyeri y'umuntu ya tuzagaruka tuzakomeza hari tuzayikomeza ibitaro usanga bavuga ngo dufite ugasanga bashyizeho bagita gute kirya kintu bamanikaho bakita pano bakita pano ariko cyaje navuga ngo nutavuga uri we isi zakublandinga aho nerekezaga hari abantu benshi baba bafite product nziza ariko kubera ko zitamamajwe bakagira gute bagakuraho ni ukuvuga ngo inyenyeri y'umuntu natangiye mwa nka advertisement akorerwa n'ijuru yego yicari cyo ko Kristo yari Kristo uzakiza isi ibyaha rero hari inyenyeri signboard icyapa kiranga ngo do nimba hari abafite ibyaha mwamanukiye hanora nubwo rero nawe ugomba gusenga kugira ngo ikibitsanyo kikurimo kigaragaze hashyirweho icyapa cyo mu isi gitandukanye ari abazimu bamenye ko icyo kintu gikemukiri wawe ari abantu bazengurutse muri karitsiye bamenye ko icyo kintu gikemukiri wawe ndakubwiza ukuri ntago bijyana n'amashuri ufite ahubwo bijyana n'inyenyeri yawe n'ese icyapa kigaragaza ngo nawe paro hopitali wenda ukaza kugera usanga atariyo microscope ariko icyapa cyo cyagaragaje ko ari hopitali kandi abantu bo bari buze kuza nubwo abantu baza mukajya gufatira ibizami kwa nyiri nkwaye iryiriya ariko baje nubango inyenyeri y'umuntu icyo nayibone iyo yatse akenshi ubona opportunity utanamerita mu gihe none inyenyeri yawe itaraka ubushobozi ubu bufite bwo kuba wananye wagira guteze ubu ufite ubushobozi bwinshi muri wowe ndetse muri wowe gukemura ibibazo byuzuye ariko there is no signboard ntago ugaragara nk'isi y'umwuka umeze nk'umuntu ufite ijambo rivuga ngo nta muntu watsita itabaza ni ukuvuga ngo inyenyeri y'umuntu iyo yatse ni nko gufata ya ntungu ukayikura ku itabaza none ngo rikaba ryajya ku gitereko cyane apo reka gato dukomeze turi kuko ibintu byatubanye byinshi ariko tuzakomeza iki iraba part 1 ndahita nitaye rero nange ni uko nafashe ubona amakuru tuzakora part 2 oya hanga tuzakomeza part 2 akibazo ni nakubajije ntago nakibagiwe nk'umuyobo evangelist ugihura n'abantu bajya batandukanye aba Kristo ese kubwa ubona bajya basobanukirwa kumenya inyenyeri yabo ese kugira ngo amenye iyo nyenyeri afite kuri we nkuko yavuze ko
ko nkanye shobora kuba ntamenya apotre nuko yavuze ko nshobora kuba ntamenya inyenyeri yanjye ese uje ubona ari iki umuntu yakora kugira ngo amenye inyenyeri yiwe ugende kuba Kristo kwanjye buriya urakoze cyane Jackie ikibazo cyiza buriya nkunda aba prophète prophète ni prophecy the prophecy the word prophecy is prophesy is to declare is to declare upon something to exist imana nabivuze in the genesis ntago imana twayishakaga yaradushakaga this is the bible very interesting my dear igitabo kwe kwitondera guko utazi itangiriro ntago wamenye iherezo igitabo kitangiriro kiri very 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 ndenda ku emphasizing aho kiri very important my dear wowe ndeba wherever you are ni igitabo kigaragaza ubwenge bwinshi iyo cyicaye musesengura ibindi byagiye bikurikira imana yashakaga adam yakoraga afere zayo zose ariko nimugoroba yabaga ifite rendezvous yo kubona na Adam ikamubwira makuru batabayeho ikintu kitwa abahanuzi ikintu cyaje gushiraho ministry ya prophets cyangwa ikintu cyaje gushiraho ministry y'aba prophets cyangwa y'abahanuzi nuko twari tumaze kurakinga dutaye wa mwimerere kubonana n'Imana Imana yavuga ati sasa mu bice bitandatu havuga ngo iki mwitangiriro haravuga ngo nuko ngo abantu babaye babi bose kwisi ngo umwuka wanje ntazangira kandi kuruhanya n'abana babantu twamburwa umwuka w'Imana wavuganaga natwe ikintu cyari gisigayeho niki rero niyo mpamvu wumvaga abahanuzi kera ngo umwuka wabahanzeho Jackie ntago bawuhoranaga twe turi muri abondance y'umwuka uri uturimo yaravuze ngo se ngo nzatura muri mwebwe yongeye kandi kugara ya rotation ya kera kuko umuntu abayuzuye kabode y'Imana abayuzuye ubwiza bw'Imana noneho rero Imana iravuga ngo rero ngiye kurepartisa ama departement muri ubu bwami bw'Imana ariko buri gukorera ku isi iravuga ngo hazabaho apotre hazabaho evangeliste hazabaho mwarimu hazabaho pasteri hazabaho n'umuhanuzi umuhanu imana y'ubuhanuzi yusomye bibiliya ivuga ngo iki ngo yungura itorero ufite kungura itorero nicyo cyacyapa kikubwira ngo Jackie wowe wijya muri football jya muri volleyball wowe wigenda gucuruza muri Mateus ahubwo wowe akanwa kawe kazakugaburira noneho iriya trajectoire re icyo umuhanuzi akora niki umuhanu numuyobora wo kukumenyesha makuru buretse gato sinari nakarangiye okay ikibazo abantu muri profesi bahabwa nabonye bakoramo yego afata iby'Imana yamubwiye azatunga ntafata ik'Imana yamubwiye azakora muri profesi abamo ibintu bibiri nibyo icyo uzakora yego ariko ni icyo uzatunga muri profesi ya Mutabazi arimo kazatunga indege ibyo ntago binyinteresa ariko kubivuga mbitindaho ahubwo harimo ikivuga ngo ushobora kuvuga ku kibazo cy'igihugu kigakemuka ko aho ngaho sasa noneho ni potentiel n'ubushobozi ni ukuvuga ngo icyo Mutabazi yarashatse kuvuga icyo Mutabazi yarashatse kuvuga ni kimwe ni ukuvuga ngo ibi ubona abantu ubona bashyizeho by'amashuri ngo umwe yiga biochimie undakiga comptabilité ufite babikopeye ku mana eh isi kamabwire mwabarokore mwe yarabikopeye ku mana no ahantu rero niyo mpamvu Yesu yaje avuga ngo nyamara abana bisiwe babarusha ubwenge